Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya mwiza dukunda, umwanya w'ijambo ry'Imana. Ni umwanya tumenyereye, ni umwanya udushimisha, ni umwanya utwungura, ni umwanya twiga. Tuba twaje kugira ngo twigishwe n'Imana, twigishwe n'Imana, kuko burya umuntu ahora yiga, kubera ko umuntu ahora akeneye ibintu byinshi. Dukeneye kumenya byinshi, dukeneye kunguka byinshi. Muri ubu buzima turimo hari byinshi dukeneye kumenya. Mu nzira y'Imana rero ho ni akarusho. Muri uru rugendo rugana mu ijuru, umuntu akeneye kugira ibyo amenya, asobanukirwa. Ni nabwo buzima, tubayeho mu buzima bwo kugira ibyo twunguka, kugenda twunguka ibintu, tukunguka ibindi. Mbese ubugingo bwacu bukaba bufite ibyo kurya bihagije. Tukaba dufite ibyo kurya bihagije muri twebwe, tukaba dufite ibituyobora, kubera ko ijambo ry'Imana niryo rituyobora. Iri ni itabaza ritumurikira, ijambo ry'Imana niko kuri. Niyo mpamvu rero duhora turyakira uko Imana yaritugeneye kandi bikadushimisha. Uyu munsi rero nabwo turanezerewe kubw'ibiki Imana yaduteganyirije. Ijambo ry'Imana Imana ishaka kutubwira uyu munsi ni ukuri ritugwe neza. Ndabifuriza ko ribagwa neza, mukaryakira munezerewe, mwishimye, kandi rikagira aho ridukura n'aho ridushyitsa. Ntitukumve gusa ngo bimwe bice mu gutwi kumwe bisohokere, ahubwo tujye tubyakira, tubizirikane, tuvuge ngo aha turashaka kubwirwa iki, ese dukora iki, nuko nk'uko ubundi byakagombye kugenda. Nyuma yo kumva ijambo ry'Imana, imyitwarire yanjye iramera gute? Ese nkora iki? Ni iki Imana igushakaho? Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero, reka tubanze dusenge Imana. Mana turagushimye kuba umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni wa mwanya dukunda, n'umwanya w'ijambo ryawe Mana. Duciye bugufi mu mitima kugira ngo twakire ijambo ryawe Mana. Uritugezeho kuko wariteguye, kandi ritwubake, ritwungure, rigire aho ridukura n'aho ridushyitsa. Imitima yacu igubwe neza, ni ukuri ubugingo bwacu bwakire, kandi ni ukuri nitwumva ntitwinangire, ahubwo dushyire mu bikorwa ibyo ijambo ritubwira. Urakoze rero, ngaho fasha abumva n'abazumva kugira ngo iri jambo rizagire icyo rifasha ku bugingo bwa benshi, imitima ya benshi izanyurwe na ryo. Ni ukuri ijambo ryawe riratunyura, ijambo ryawe riratunezeza, ijambo ryawe ritubeshejeho, ijambo ryawe ritugwa neza. Reka rero rigiye kuvugwa aka kanya Mana, rigwe imitima yacu neza, tunyurwe na ryo, kandi tuguhe icyubahiriye cyose. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Tudatinze rero twinjire mu ijambo ry'Imana nahawe uyu munsi. Gahunda nyine ni ugusoma ijambo ry'Imana uko ryanditse, tukumva icyo rivuga, kuko burya ijambo ry'Imana riri gusomwa nk'uku abantu bateze amatwi, ni byiza naho ubusobanuro bwaba bukeye, ariko ijambo ry'Imana waryumvise uko ryanditse nta gihindutse, burya niyo ntego. Kuko ijambo ry'Imana niryo kuri, kuko ababwiriza ubutumwa bwiza nibyo bakoresha ijambo ry'Imana. Hari n'ibyo umuntu akoresha umurongo umwe ubundi akavuga byinshi cyane, hari n'usoma ijambo ry'Imana ku buryo burambuye, ngenda nabikunda cyane. Ariko kenshi burya ibyo tuvuga hari igihe dushyiramo n'ibyacu, ariko ijambo ry'Imana ry'uko ryanditse ryahumetswe n'Imana nk'uko tubyemera, urumva ko ryo ni ukuri gusesuye. Ijambo ry'Imana rero ry'uyu munsi turasoma mu Bakorinto ba mbere igice ni cya 12, turahera ku murongo wa 12, tugende dusome tugeze ku murongo wa 33. Turahera ku murongo wa 12 turangize icyo gice cya 12. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo uburyo ingingo zitari zimwe zirema umubiri umwe. Nk'uko umubiri ari umwe ukagira ingingo nyinshi, kandi nk'uko ingingo z'umubiri zose nubwo ari nyinshi ariko
nubwo ari nyinshi ari umubiri umwe niko na Kristo ari kuko umwuka umwe twese arimo twabatirijwe kuba umubiri umwe naho twaba abayuda cyangwa abagiriki naho twaba imbata cyangwa umudendezo kandi twese twujujwe umwuka umwe umubiri si urugingo rumwe ahubwo ni nyinshi ikirenge cyavuga kiti ko ntari ikiganza sindi uwo ku mubiri ibyo ntibyatuma kitaba kitari icyo umubiri kandi ugutwi kwavuga kuti ko ntari ijisho sindi uwo ku mubiri ibyo ntibyatuma kuba kutari uko ku mubiri mbese iyo umubiri wose uba ijisho kumva kwabaye he iyo wose uba kumva kunukirwa kwaba he ariko Imana yashyize ingingo mu mubiri izigeneraho ishatse zose uko zingana mbese noneho iyo zose ziba urugingo rumwe umubiri uba warabaye he ariko noneho ingingo ni nyinshi naho umubiri ni umwe ijisho ntiribasha kubwira ikiganza riti ntacyo umariye cyangwa umutwe ngo ubwire ikirenge uti ntacyo ubwire ibirenge uti ntacyo mumariye ahubwo biri ukundi rwose ingingo z'umubiri zizwi ko ari iz'intege nke hanyuma y'izindi nizo zo kutabura kandi izo ku mubiri zizwi ko ari iz'icyubahiro gike nizo turushaho kwambika icyubahiro kandi ingingo zacu ziteye isoni nizo zirushaho gushimwa nyamara izidateye isoni ntizigomba kwambikwa ariko Imana yateranije umubiri hamwe urugingo rukennye icyubahiro iruha icyubahiro kuruta izindi kugira ngo umubiri utirema ibice ahubwo ingingo zigirirane urugingo rumwe iyo rubabaye ingingo zose zibabarana narwo cyangwa iyo urugingo rumwe ruhawe icyubahiro ingingo zose zishimana narwo nuko rero muri umubiri wa Kristo kandi umuntu wese muri mwe ni urugingo rwawo Imana yashyize bamwe mu itorero ubwa mbere intumwa ubwa kabiri abahanuzi ubwa gatatu abigisha maze ishyiraho abakora ibitangaza n'abahawe impano zo gukiza indwara n'abahawe gufasha abandi n'abahawe gutwara n'abahawe kuvuga indimi nyinshi mbese bose ni intumwa bose ni abahanuzi bose ni abigisha bose bakora ibitangaza bose bafite impano zo gukiza indwara bose bavuga izindi ndimi bose basobanura indimi ariko nimwifuze cyane impano ziruta izindi nyamara dore ndabereka inzira irushaho kuba nziza twakira ijambo ry'Imana amen iri ni ijambo ry'Imana mu by'ukuri bamwe muri twe basanzwe barizi ijambo rivuga ko Kristo ari umubiri umwe aba Kristo tukaba ingingo ze Imana idusobanurire iri jambo rirakomeye ariko kandi riranumvikana kubera ko ahangaha nyine Pawulo yandikira Abakorinto yararimo abasobanurira kubera ko yabarindaga ikintu cyitwa kwirema ibice nicyo kintu yashakaga kugwanya kugira ngo batireme ibice kugira ngo bamwe batibone ukundi kugira ngo bamwe hari batumva ko wenda haba hari icyo barusha abandi cyane cyangwa se kugira ngo bamwe batumva ko abandi wenda nta gaciro bahabwa izo mpungenge Pawulo yarazigize yitegereje Abakorinto n'imikorere bari barimo bafite mu itorero ry'Abakorinto mbese yarabasuraga cyane yarabafashaga niwe wabwirije ubutumwa noneho abitegereje abona muri bo harimo ikintu gishaka kuvuka kitari cyiza
agira amakenga agira impungenge arabasobanurira arabigisha kugira ngo hari hatagira bamwe babona ko bari mu mwanya hari w'ikirenga batabona abandi ko hari imirimo bashinzwe cyangwa impano zabo hari ko zisa nkaho zitameze nk'izabo yangaga ikintu cy'ubwibone mu bakristo nguhanura yigire hari nk'igitangaza kubera ko avuga ubuhanuzi avuga ibyenda kuba imana yamunyuzeho ariko amwereka ibintu ahari kugira ngo abantu bamubufate nk'udasanzwe icyo rero nicyo Pawulo atashakaga cyangwa uvuga indimi ngo abantu hari bamutinye niyo bazajya bamubona hari bamupfukamire bati uvuga indimi ibyo ntago ariyo Pawulo yashakaga cyangwa se ngo abigisha bagaragare nk'ibitangaza cyangwa se abaririmbyi bumve ko bari mu rundi rwego wenda babe basuzugura abandi batari abaririmbyi oya ibyo rero Pawulo yarabirebye cyangwa se intumwa abatorewe kuba intumwa usange hari bihaye indi titiri idasanzwe n'indi myitwarire idasanzwe oya Pawulo arabasobanurira aravuga ati turi ingingo za Kristo twese abemeye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu turi ingingo za Kristo mu mihamagaro yacu buri wese mu mwanya ahagazemo uko Imana yaguhaye ku mwuka wera uko Imana yaguhaye ku mpano zayo buri wese ni urugingo rwa Kristo ibyo niyo Pawulo ashaka gusobanurira Abakorinto ngo babimenye ari nabyo Imana natwe ishatse kudusobanurira uyu munsi buri muntu mu mwanya ahagazemo afate mugenzi we ko bombi ari ingingo za Kristo ni ukuvuga ngo turi ingingo zigize umubiri umwe izo ngingo rero zigize umubiri umwe zirubahana atanga urugero rwiza cyane ku mubiri usanzwe w'umuntu umubiri ni umwe ariko ugira ingingo nyinshi hari amaboko hari amaguru hari intoki hari ibiganza hari amaso hari amatwi hari umunwa hari ibintu bitandukanye ibirenge ariko byose bigize njyewe ngizwe n'ingingo nyinshi izo ngingo no kuvuga ngo rumwe rubuze sinuzuye rumwe rugize ikibazo umubiri wose wagize ikibazo ni ibintu bisobanutse ahantu harakomeye bene data ahantu harakomeye kuko kuba turi ingingo za Kristo kandi tukaba turi mu matorero atandukanye kandi tukaba turi ahantu hatandukanye kandi tukaba dukora imirimo itandukanye Imana yaduhaye ziratandukanye ariko Pawulo ahangaha icyo yasabaga Abakorinto yabasabaga kubahana ingingo zirubahana kubera ko ziruzuzanya ingingo n'imagirirane ziruzuzanya ziragendana zijya mu cyerekezo kimwe ntiwavuga ngo hamaguru ari kujya amaso siho areba biragendana Imana idufashe kandi Imana idusobanurire iri jambo kuko rirakomeye mu gihe duhagazemo iri jambo rirakomeye mu gihe turimo hari ibyo tugomba kwisuzuma tukavuga tuti se koko turi ingingo za Kristo turi kureba tugasanga turi magirirane turi kureba tugasanga twuzuzanya turi kureba tugasanga turiya mu cyerekezo kimwe Imana idufashe kandi Imana idusobanurire umubiri ni umwe ariko ugizwe n'ingingo nyinshi yewe ageze nubwo abasobanura ati za ngingo ahubwo zisa nk'izigayitse zisa nk'izidafite icyubahiro ahubwo nizo zo kubakwa za zindi zigaragara nk'iziteye isoni za zindi zigaragara nk'izidashaka kugaragara no kwerekanwa ahubwo izo ngizo twe turazubaha cyane ni ibintu byo gutekerezaho cyane kandi ijambo ry'Imana iyo rije nk'uko riba riduhitiye kugira ngo dusubire ku isoko bene data niba twaramenye Yesu
tukamenya igikorwa yakoze ku musaraba Golgotha, tukamenya ko yapfuye akamena amaraso ye ku bwacu, tukamenya ko yapfuye mu mwanya wacu, akemera akaba igitambo gishimwa n'Imana, agapfira ibyaha byacu, tukabyemera natwe, tukakira icyo gitambo, tukacyakira, tukamwemera Yesu mu mwami n'umukiza, tukamwakira, tukamwemera, tukamushima. Yesu warakoze, wapfuye mu mwanya wacu. Yesu warakoze, gutanga igiciro. Yesu warakoze, kiguzi watanze kirakomeye. Buzima bwawe watanze kugira ngo turonke ubuzima. Warakoze Yesu, tukamwakira, tukamushima, tukajya muri uwo murongo, tukamuhimbaza. Ibyo ni ibintu byiza cyane. Yesu nawe byaramunejeje. Ariko yatureba mu minsi ya none arabona ari turi ingingo ze zigirirana magirirane turuzuzanya kubera ko hano babisobanuye impano nyine ziratandukanye. Bamwe bahawe kuba intumwa. Intumwa z'Imana n'ubu ziriho, ariko igikorwa mu gihe cyano n'iki ni ukuzituka, ni ukuvuga ngo bihaye amatitre n'abantu bariremereje, abantu bafashe amatitre barayirundaho. Hari aba yahaye kuba intumwa. Imana idufashe cyane. Intumwa mu cyimbo cya Kristo bagabura ubutumwa bwiza. Izo ni ingingo za Kristo. Imana idusobanurire. Bamwe yahaye kuba intumwa ubwa mbere. Intumwa. Ubwa kabiri abahanuzi. Abahanuzi b'Imana bariho. Turabyemera ko bariho. Ni benshi. Ikiriho ni ukuvuga ko bavangiwe, nta muhanuzi uriho. Ni ikibazo. Ibintu byarivanze, ingingo za Kristo zirasubiranamo. Umuntu umwe yigeze kuvuga ati niba hari abasirikare barwana nabi n'abasirikare ba Kristo. Ati kubera ko abandi basirikare iyo bari ku rugamba kandi nyine bafite umwanzi barwana nawe kandi bakaba nyine bahuje umwanzi, icyo bakora ni ugushyira hamwe kugira ngo barwanye umwanzi. Ariko abasirikare ba Kristo rero basa nk'aho icyo kintu batakireba cyane. Ntabwo babona ko umwanzi dufite ari umwe, ntabwo babona ko urugamba turwana ari rumwe, ahubwo baratera nabo bakiterwa. Baraterwa nabo bakitera. Si ikibazo. Ni ukuvuga ngo abasirikare ba Kristo baraterwa nabo bakitera. Bishatse kuvuga ngo nabo ubwabo basubiranamo. N'ukomeretse ntibamutabara ngo bamwomore. N'uguye hasi ntibamufata ngo bamwirukane. N'umwanzi arashe ntabwo bamutabara ngo bamushyigikire bamuvure yongere ajye mu nzira, ahubwo baratererana. Si ikibazo. Aha ni ahantu hakomeye. Si ikibazo. Ni ukuvuga ngo niba tuvuga Yesu Kristo, niba koko dutahiriza umugozi umwe, niba koko tuzi ko turi ku rugamba kandi tukaba tuzi ko umwanzi ari umwe, Satani rwose ni umwanzi w'Imana, ni umwanzi w'abana b'Imana, ni umwanzi w'abakristo, aratera rwose we pe, ntasinzira, ntaryama, urugamba rurabandanije. Abakristo rero iyo bamenyaga icyo bakamenya ko umwanzi ari umwe, ari Satani, ubatera, ubateza ibyaha, ubateza ibibazo, ubarwanya, ubahiga, bakamenya icyo. Noneho bo bakaba noneho umubiri umwe, bakuzuzanya, bagafashanya, bagasengerana, bagakomezanya, bakabyutsanya. Imana idusobanurire. Kubera ko urumva Satani nyine arwana kwinshi. Satani arwanya kwinshi, ariko iyi strategy yo gufata abakristo akabagonganisha, aho rwose Imana navuga ngo nawe yabonye strategy nziza. Byamuguye neza. Satani byanguye neza gufata abitwa abakristo, gufata abitwa abakozi b'Imana akabagonganisha. Aho yaragikoze.
kuko agira amayeri menshi. Satani agira amayeri menshi, afite strategi nyinshi, arwana kwinshi. Ariko abakristo nyaba Kristo iyo basenze bakajya mu bihe byo gusenga no guhamagara Imana, ayo mayeri ya Satani barayatahura. Kandi amayeri ya Satani iyo wayatahuye urayarwanya. Urayarwanya. Icyatuma rero natwe ngo tujye muri uwo mwanya wo gutahura amayeri ya Satani no kumenya ubugome bwe, no kumenya uburyo aconganisha abakristo, agaconganisha abakozi b'Imana, akabateranya, abari mu murimo umwe akabasopanya, abaririmbye akabasopanya, abakorera akayasenya, amatorero akagonganisha, abantu ugasanga bahugiye kuryana, ntibakimenya aho umwanzi atera aturutse, ntibakimenya aho Satani atera aturutse, ahubwo bari hagati muri bo bari kurwanyanya. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rukongera kutwibutsa ko turi ingingo za Kristo zigize umubiri umwe. Ingingo rero ntabwo zirwanyanye. Ntabwo amaso yabwira ibirenge ngo ntabwo ukeneye. Ntabwo amaboko yabwira amaguru ngo singushaka. Ntabwo umunwa wabwira amatwi ngo ndi iruhande. Ni ikibazo. Ntabwo intoki zabwira amano ngo mwebwe muri hasi muri aho ukandagirwa ntabwo tubakeneye. Oya, Imana idutabare, Imana itugirire neza. Mwuka w'Imana dusange atwereke icyo gukora, aduhishurire ko turi abavandimwe muri Kristo, aduhishurire ko twaguzwe amaraso y'igiciro cyinshi ku musaraba i Golgota, aduhe kuba ingingo z'umubiri umwe wa Kristo, aduhe guhuza no gukundana no kureba mu cyerekezo kimwe, turwane urugamba kimwe, tumenye umwanzi ko akora n'ibyo akoresha n'uburyo ari kurwanya umurimo w'Imana. Ibyo tubimenye aho nitugume ku rugamba. Imana itugirire neza. Ngo ubwa abahanuzi nabavuzeho, ubwa gatatu abigisha ijambo ry'Imana, abigisha abandi iby'inzira barahari. Tujye tubatega amatwi, dusenga Imana, Imana iduhe ibyo gutoramo, Imana iduhe ibyo guhitamo, tumurikiwe n'ijambo ry'Imana, tumurikiwe n'umwuka wera. Si uko abigisha bose wenda bavuga ukuri, oya, ntabwo ariko mvuze. Si uko abigisha bose bigisha ibidufasha, hari n'abavangiwe. Ariko gusenga no gusaba umwuka wera ngo aduhishurire bitwereke ukuri, tugendeye ku ijambo ry'Imana. Imana idufashe cyane. Hanyuma ngo ashyiraho abakora ibitangaza. Aho ku bitangaza rwose ntabwo abantu bemera ku bitangaza bigikoreka. Bazi ko ibyo mu gihe cyashize, ba Petero bahagurukije ibirema, impumyi zarahumutse, Tabita Petero yaramuzuye. Nibyo babifata nk'amateka, nyamara ibitangaza biracyakoreka. Mena, mu izina rya Yesu ibitangaza biracyakoreka. Bitangaza biracyakoreka kuko Yesu yarabivuze agiye kujya mu ijuru, arabivuga. Ibimenyetso bizagendana n'abizera, arabivuga. Abantu rero bose bagabanyije imbaraga zabyo, barabihinyuye cyane. Ntabwo umuntu yakoreshwa ibitangaza, reka da, bavuga ko ari ibyo yihangishije, nyamara Yesu yarabisize. Ibimenyetso bizagendana n'abizera, bazakandagira inzoka na sikorupiyo, bazasengera abarwayi bakire, bazazura n'abapfuye, bazasenga ibyorezo bihagarare, bazanywa ibyica ntacyo bizabatwara. Imana idusobanurire, ibitangaza biracyakoreka, birahari rwose. Hari impano zo gukiza indwara, tugasengera abarwayi bagakira rwose. Uburwayi burakira mu izina rya Yesu, burakira. Hanyuma abahaye gufasha abandi, umuntu akagira impano yo gutanga, yitanga. N'Imana yaguhaye impano, tanga. Nawe utayifite uyisabe. Gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa.
gira impano yo gutanga harimo ibanga hanyuma abahawe gutwara kuyobora abandi impano y'ubuyobozi iva ku mana kuyobora biva ku mana n'Imana ibitanga kuko ntabwo buri wese yayobora wabishobora se ntabwo buri wese yaba umuyobozi ntabwo buri wese yahagaye imbere y'abantu ngo abayobore reka da hari ababihawe Imana idusobanurire abahawe kuvuga indimi nyinshi hari abantu bazi ko ngo umuntu wese wakijijwe umuntu wese wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza we byanze yuko ngo agomba kuvuga indimi hari ababihawe niko ijambo ry'Imana rivuga njye nuko mbyumva hari abahawe kuvuga indimi nyinshi tubibubahire ariko n'abatazivuga ntabwo babihawe ariko umwuka wera barawufite iyo kintu tugisobanukirwe cyane kuko hari abantu noneho batojwe ko kuvuga indimi nyinshi ngo ari itegeko noneho bakazifekinga kugira ngo nawe yemerwe nyamara uramutse wemeye ko hari ababihawe watuza nawe ukumva ko ufite umwuka wera ukareka kubihimba no kubirepeta no kubyigishwa babigupakiramo ngo nawe uvuga mu zindi ndimi niba utarabihawe nta kibazo ufite hari ababihawe babikoreshe neza ariko niba utarabihawe ufite ibindi wahawe mwene data iyo tumaze kwakira umwami Yesu mu bugingo bwacu mwuka wera yinjira muri twe twahawe ingate w'umwuka wera n'ikimenyetso duhita tuwuhabwa mwuka wera akatuyobora mwuka wera atanga impano zitandukanye mwuka wera akaguha impano zitandukanye kandi ngo buri muntu mu itorero wakiriye Yesu agomba kugira ikimenyetso kimugaragazaho umwuka wera kandi ngo bose bafashwe aho bantu ndabakunda cyane ngo ariko buri wese akagira ikimwerekanaho umwuka wera kandi bose bagafashwa niba umwuka wera yaguhaye gutanga gufasha urafasha pe urafasha ku buryo abantu bose bafashwa avuga ati umva aritanga tugafashwa turabizi ko yitanga afasha abakene rwose pe nubwo atabigaragaza nubwo atabiririmba ariko iyo mpano tuyimuziho iyo ni impano y'umwuka wera hari undi utabishobora ibyo ngibyo ariko bakora ibindi narigeze ku ndimi rero nyinshi niba warazihawe ni sawa ni byiza pe kuvuga mu ndimi ni byiza ndabyemera ndabikunda ariko mwene data niba utarabihawe wibikora ku ngufu wirepeta ibyo abandi barepeta bavuga gusa ntimujya mubibona abantu babirepeta burya ahubwo ntabwo ari byiza Imana idusobanurire ngo barazigishanye ngo aramwigisha kuvuga mu ndimi what ntabwo ibyo bibaho ni gute bakwigisha kuvuga mu ndimi niba uri uwo kuvuga mu ndimi urabihabwa n'umwuka nyine w'imana uzivugemo ariko niba utabihawe wibirepeta wibyigishwa aho uri gukosa mwene data hari ababihawe ariko n'abatarabihawe si ukuvuga ko umwuka wera batawufite yabahaye ibindi buri wese akagira ikimwerekanaho uwo mwuka abandi bagafashwa niba imana umwuka wera yaraguhaye kuririmba neza ririmba abandi bafashwe afite impano yo kuririmba mana yanjye abantu bose bakabiumva araririmba pe iyo ni impano yawe kandi iri gufasha bene data Imana itugirire neza uri wese akagira ikimwerekanaho uwo mwuka w'imana niwo utuyobora muri ya mirimo myiza twaremewe gukora niba umwuka w'imana yarakweretse kuzajya ukora isuku mu rusengero urabikora bose bafasha urabikora itorero rinezerwe ntawe ugisha impaka nta n'uwo ugisha inama utitotomba urabikora neza kuko warabihawe turi ingingo turuzuzanya ntabwo twese tuzakubura mu rusengero ntituzataka ntabwo tuzamanika imitako mu rusengero twese hari ababitoriwe b'abahanga kandi b'abahanga pe muri byo Imana itugirire neza gufasha abandi yabahawe gutwara abahawe kuvuga indimi nyinshi ngo mbese bose ni intumwa abantu bose ni intumwa se
oya bose se ni abahanuzi oya ntabwo abantu bose ari abahanuzi bose se ni abigisha oya ntabwo abantu bose ari abigisha bose bakora ibitangaza oya ntabwo abantu bose bakora ibitangaza ntabwo babihawe bose bafite impano zo gukiza indwara oya ntabwo umuntu wese afite gusengera abarwayi ngo bakire hari ababihawe bose bavuga izindi ndimi se oya ntabwo abantu bose bashinzwe kuvuga mu ndimi nshya hari ababihawe murumvire ni ijambo ry'imana rikubaza bose se ni intumwa bose se ni abahanuzi none se bose bakora ibitangaza bose basengera abarwayi none se bose bavuga indimi hari ababigenewe ijambo ry'imana rishaka kutuvuga ko hari ababigenewe gusa twese turuzuzanye abahanuzi turabakeneye intumwa turazikeneye abigisha turabakeneye abakora ibitangaza turabakeneye abavuga indimi nyinshi turabakeneye abazisobanura nabo turabakeneye abaririmbyi turabakeneye abakora isuku mu rusengero turabakeneye abitanga turabakeneye abasura abarwayi turabakeneye abajya mu nzu z'imbohe turabakeneye abantu baruzuzanya imana idufashe baruzuzanya turuzuzanya turuzuzanya yaba abayuda bagira iki turuzuzanya turi ingingo za kristo niba warabahawe kuba intumwa ni byiza bahawe kuba intumwa nk'uko urugingo rumwe ari umutwe mutwe uri hejuru n'ibirenge bikaba hasi ariko nabyo bifite akamaro kanini cyane ndetse ariko byose birubahana mani dusobanure birubahana ngo ariko nimwifuze cyane impano zirutse izindi impano iruta iyindi ni impano y'urukundo no guhanura cyokora bavuga ni byiza byiza koko guhanura ariko mvuge ku rukundo bantu bafite impano y'urukundo mu rwongere abatayifite muyisabe kuko ngo byose bizashira hasigare urukundo impano y'urukundo iyo yo tugomba kuyubaha cyane niba uri intumwa ugira urukundo niba uri umuhanuzi ugira urukundo niba ukora ibitangaza ugira urukundo niba ukize indwara usengera abarwayi bagakira ugira urukundo niba turangwe n'urukundo turangwe n'urukundo bene data urukundo ni rwiza urukundo ni rwo ruzadushoboza kumva ko turi ingingo za kristo kandi ko turi magirirane kandi ko twuzuzanya kandi ko dukeneranye turakenerana ndagukeneye mwene data nawe urankeneye turi mu rugendo rumwe turi ku rugamba rumwe umwanzi ni umwe duhanganye umwanzi uturwanya ni umwe afite amayeri menshi afite ubugome bwinshi arakariye abana b'imana arakariye umurimo w'imana ariko tumenye ngo turamurwanya gute bisaba gushyira hamwe tukareba mu cyerekezo kimwe tugasenga kumwe mu mwuka umwe ngo twabatijwe umubatizo umwe twakiriye yesu umwami ni umwe turasaba ko tureba aho ngaho umwami ni umwe twakiriye turi ingingo za kristo dukore nk'ingingo z'umubiri uko zikora ziruzuzanya iyo ukomeretse urutoki ugakomereka umubiri wose urababara umutwe ukakurya ibintu bigakomera kubera ko hakomeretse urutoki imana idufashe cyane imana itugirire neza ngira ijambo ry'imana bene data imana yaduhaye kuri uyu munsi ni iryo kumenya ko turi ingingo za kristo turi ingingo z'itorero rya kristo tugomba kubimenya nta rugingo ruhangana n'urundi woya ubwo niba wundi we harimo ihangana ntabwo uri muri uwo mubiri uri ahandi imana idusobanurire gusa twubahane kandi dukundane kandi tumenye umwanzi uburyo yataka tuzamutsindisha gusenga ntitugwanye satani nawe azaduhunga gusenga no gushyira hamwe gusenga no gukundana senga gukizwa kwera imbuto gufashanya
ibyo bizadushoboza. Imana iha umugisha bene data, reka dusenge. Mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye. Iri ni ijambo ritwibukije ko turi ingingo za Kristo kandi ko tugomba kubahana kandi tugashyira hamwe kugira ngo tubashe guhashya umwanzi. Turi mu minsi igoye Satani yarahagurutse, ariko mu izina ryawe Yesu Kristo azatsindwa kubera kugenda utwigisha icyo gukora, kubera kugenda uduhugura mana, kubera kugenda utwereka inzira, icyama tukabyumva, icyama tukabisobanukirwa, tugasenyera umugozi umwe nk'abakristo, tukareba mu cyerekezo kimwe, tukarwanya Satani kubera ko nawe yaduhunga. Urakoze rero kubwira ijambo, reka mwami uriherekeje imirimo n'ibitangaza, rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa, n'abazaryumva mwami nabo bazafashwe naryo, buri wese azafata ingamba zo kureba mu cyerekezo kimwe na mugenzi we, kugira ngo tube ingingo nyakuri z'umubiri wa Kristo. Mwami wacu Yesu bidushoboze, uduhe kubyumva neza no kubisobanukirwa no gufata ingamba zo kubishyira mu bikorwa. Urakoze rero kugiye gukora byose nk'Imana, natwe tuguhaye icyubahiro bikwiriye, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.